Ok, d'assosap, ladies and gentlemen, rekanizera ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hose, nizera ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe byo mukora kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe mu byo mukora byose ndetse naho muri hose kandi nizera ko amasengesho tugenda dusengera abantu bose mudukurikira agenda abageraho umunsi ku munsi nibyo muba murimo byose ndetse n'abanyu muri rusange. Hanyuma rero uyu munsi ntabwo ndi butinda cyane, ndi kuvuga nihuta cyane. Hari umuntu turi kumwe ariko reka manze suza abantu bose baduha ibitekerezo aho bava bakagera. Ntibisandukishije bari YouTube Pack Family ya Indi ni ya All TV. Hanyuma nkuko mbona kuri screen zanyu turi kumwe n'umuntu w'umumama, ariko nanjye bangura nibeshye, ariko mbonye afite akantu mwene hano, wateze neza, wambaye neza. Mbese mushobora kwibaza ngo kubera iki ariwe dufite kuri uyu munsi, ariko byanze bikunze muramenya impamvu tumufite kuri uyu munsi. Amakuru yawe? Ni meza, ndashima Imana. Urashima Imana? Yego. Uvuze ngo ni meza, ndashima Imana. Haleluya. Amen. Hari akantu bambwiye. Shalom. Shalom. Umuntu yarambwiye ngo bahita babaha ngo shalom shalom. Oya. Ni shalom shalom. Shalom shalom. Hanyuma rero tuguhe ikaze ukameza Hour TV. Yego, murakoze. Yego. Hanyuma rero mbere yuko tugira twagira ngo mutangire mwibwira abadukurikiye, hanyuma ubundi tubone gukomereza tujya mbere ku gitumye tugufite kuri uyu munsi. Yego. Murakoze. Yego. Amazina yanjye nitwa Robertine Niyonkuru. Ndi umugore. Yego. Mfite umugabo n'abana. Ntuye Kagugu. Yego. Ndumva ari ibyo ngibyo. Ibyo yabihagije. Yego. Witwa Robertine, uri umugore, ufite umugabo n'abana, utuye Kagugu. Yego. Hanyuma rero bakunze ari TV muri kubyumva, uyu mama yitwa nkuko abivuze nyine niwe dufite kuri uyu munsi. Hanyuma hari umuntu nakubonye mbona wajya mu murasa. Sibyo? Inde. Ngiye kumukubaza, hari bakunze kumwita mama pasteri, urabona Theogene uramuzi? Theogene umwe wari pasiteri umwe watabara witabye Imana. Yego, ndamuzi. Umudamu wiwe uramuzi? Nawe njya mukurikirana, ariko ntabwo muzi. Ntacyo, nta na kimwe pe. Byanyabyo. Yego. Kumusase ya ntabwo mbizi. Nigikubwiye bwa mbere ukubwiye ko musa? Oya, ntabwo ari wowe wenyine, n'abandi barabimbwira. Barabikubwiye? Ariko mve ngo sindanamubona. Ntabwo uranamubona? Usibye kumubona kuri social media, ariko ntabwo ndamubona. Ntabwo uramubona? Yego. Hanyuma rero nabwire ngo murasa. Ok. Ngo wasanga, ariko harya wavuze ngo uri umukristu nawe? Yego. Uri umurokore? Ubwo mpise mbona ko abarokore wasanga basa. Yego, twese twabyawe n'amaraso amwe. Yego. Ya Yesu Kristo, umwana w'intama w'Imana. Yego. Bivuze ngo twese turi ibyaremwe bishya. Ubu nanjye ndicyo. Nimba nawe waramwizeye uri cyo. Niba narizeye Yesu. Yego. Rero n'ubundi abadukurikiye barabizi, njyewe nizera Yesu nkamukunda. Ubwo bivuze ko nanjye ndi icyaremwe kigize gute? Gishya. Ubwo ndumwe mu bana b'Imana. Yego. Hanyuma rero mama turi kumwe kuri uyu munsi, ariko abantu tukadusengera niba uri umukristo. Tujya tugira abatumirwa nyine hano, twebwe turi famiye ya All TV, tugira abantu benshi tugenda duhura nabo mu kanya, ariko mbere yuko tujya ku kintu yenda cyatumye duhura, tujya kubanza unadusengere, tugira n'abantu baza hano bakadusengera, nawe banza dushyira imbere y'Imana, ubundi dusabire umugisha. Yego. Reka twubahe Imana dusenge. Yego. Turagushimye Mwami, dushimye kuri umugira neza, dushimye kuri Imana yacu, dushimye kuri umutunzi w'imbabazi, waturinze uturindira mu mpande zitandukanye, kugeza ubu ngubu turi hano aya magingo, ni kubw'imbabazi n'urukundo rwinshi tugirira. Turagushimye rero kuri kumwe natwe, turagushimye Mwami ko wabanye natwe mu minsi yose itambutse, ukaba nta gikuba cyacitse hagati muri twebwe, tukaba turi amahoro, imiryango yacu iri amahoro, inshuti bari amahoro, twese tukaba dushima izina ryawe turi amahoro. Ngaho ngwino ubane natwe mu byo tugiye kuvuga byose, ibyo turi bukore byose, ubane natwe. Tuguhaye ikaze, tuguhaye karibu,
ngo zubane natwe hano tubisenze twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Amina. Aha. So umva se none ubwo ubwo twise tugira gute? Ubu tumaze kubona umugisha, mise numva amavuta ahisa anjyaho gutya. Amen. Mise numva ndi kuyagira nawe. Amen. Aha, mero wakoze cyane rero kuba duhamagaye na kuba dusengeye. Hanyuma urabizi nagiye kumva numva urampamagaye. Sibyo? Vugana gutya na gutya ari byinshi twavuganye ariko abadukurikiye abo turi kuganiriza kuri ubu ngubu ari benshi baba batazi ukuntu nyine ibintu bimeze. Hanyuma kubera iki waduhamagaye, nimero zacu wazibonye ute, kubera iki mbese niyihe mpamvu itumye tugufite hano hantu? Ya, murakoze. Yego. Impamvu yatumye nguhamagara hari amakuru musaza wanjye yanyeretse ku mbuga nkoranyambaga. Yego. Mukuru wanjye nkurikira ubwa kabiri ari kujya ari kuganira n'undi mumama mu by'ukuri mbona ari kumuteraho ibintu by'amagambo menshi ariko nkabona ibyo bintu ari kuvuga nta shingiro bifite, nkabona ari gusa nk'uri kumu blaminga amutoteza amubwira nabi ariko ndabikurikirana nsanga ntago ari byiza. Hanyuma ubwo dushobora utarajya kure rero cyangwa tujya tugira amagambo menshi utarajya kure ndi kwibaza nti mukuru wawe ukurikira kangahe abantu twamenya ari inde yamasengesho arakoze ndabona akoze amaye bajya bavuga ngo kera hajyaga kuba ikintu ngo umuyaga uhora aza ugahuha. None rero dore muyaga ko zari tv muyaga uraje wisuka ubura hano twari turi ubwo ibigini byari bihari kwa heri nashara gatura ubwo bigize gute? Biragiye ubu ngubu mbaye cyare mu gihe. Amen. Ako wasanga ari gitumyuza kubera ko wasanga wasanga nari umupagane nuhize ko hari igihe Yesu amaze gupfa suzi uko bwahise bwira haje ubwira kabiri. Yego. Nanone akimara kubatizwa hari ikindi gitangaza cyabaye. None barasenze umuyaga uraje ibintu. Ko ndakamenya. Bivuze ko Imana iri hano nyine iri kumwe natwe. Yego rata. Amena. Subwo wagihoruza buri gihe we. Wagihoruza buri gihe. Ukaza ukatuganiriza ukanadusengera. Nzajya nza. Yego. Ahubwo hari umuntu ushaka kuzaguhuza nawe. Ahubwo nizere ko rwose uzajya ndaza kubigusaba neza nyuma. Hanyuma hari umuvuga ngo umuntu ngo muvugana bwa kangahe ngo ukurikira ngo bwa kangahe, uwo muntu ninde kugira ngo nyine abantu badukurikiye bamenye turi kuganira ku byerekeye iki? Uwo muntu yitwa Solange Nyiramana. Solange Nyiramana. Yego. Ubwo abantu badukurikiye byanze bikunze uwo muntu si ubwa mbere mwumvishije, muramuzi, musanzwe mumubona kuri channel yacu. Hanyuma rero bimeze gute? Yego. So ntagiye kure nabonye ari ku blaminga ngo umumama wabuze umwana we amubwira ngo umuhungu ngo wamujyanye ngo gute ngo amoteshe agaciro ngo amwite imbwa ngo kandi ngo yaramutwariye umukobwa mu by'ukuri Nyiramana nubwo nawe avuga kuriya ntago ari shyashya, reka bari ko mvuga ntago ari shyashya ntago ari kandi kugira ngo tubyumvikane neza ibintu ugiye kutubwira wagiye kubitubwira nk'umuntu umuzi muntu umuvandimwe wanyine muravuga. Ya ndamuzi ntago namuvuga naba ari umuvandimwe wanjye. Yego. Ntabwo naza hano kumubeshyera ndi kuvuga ukuri kugira ngo abantu bose bakumenye kandi basobanukirwe bave mu rujijo. Yego. Aha. Uti nubwo ameze kure nabumbwira kuri ntago ari shyashya gute rata ari shyashya. So ntago ari shyashya kubera ko ndakeka uriya mumama ababwira kuriya nawe yarabyaye. Solange nawe yarabyaye afite abana b'abakobwa. Yego. Mu by'ukuri ntago yakavuze kuriya ngo ngura mumama ngo kuba ngo baramutwariye umukobwa ngo ntago ari ikibazo. Ni ikibazo kubera ko ndatekereza mu muco nyarwanda iyo umuntu abyaye umwana w'umukobwa abamutezeho byinshi abavuga ati uyu mwana bazamukwa
kuko aba yaramutanzeho nawe byinshi amwishyurira amashuri akamurerura bizi ikintu kurera abana muri iki gihe bigoye mu byukuri nawe ufite ibintu byinshi umwitezeho yego nago rero umuntu yahubuka hariya ngo aza gutwarira umwana nta nkwano ntaki ntaje kumugusaba ntuzu umwana ngagiye gute umuntu narangiza ngaze ngakubwire ngo kuba baratwaye umukobwa wawe ngo ntago ngari ibintu bikaze ngo nibirenze gute nago ntago ngiye nabashije kubyumva numvishe ari kumubwira nabi kandi yaramukomerekeje so impamvu nari mvuze ngo nawe ntagarishyashya muri karitsiye nawe abarwana n'umugabo we ntago yoroshe ntatuje mana yanjye yibaza gute ababwira umuntu kuriya kandi nawe muri we abizi neza ko atari umuntu urishyashya atari umuntu woroheje uravuze ngo Solange wa unduza akagira inama abantu hano twese akaba yatugira inama nawe nawe murugi we ntaga azigire hahora inamba nase sindi muri umunawe hahora inamba rahora rwana n'umugabo we nitwegwe twagiye gukiza ejo bundi twamurwaje mu bitaro bamukubise bamumenaguye akaboko bakavunye kubera iki akuzuko kwigeze kunyereka yigeze gutwereka hano ano ngagafite noze ngo umugabo yamukubise nago nabeshya nago nabesha ndi imbere y'abantu ndetse ndi n'imbere y'Imana umvishe ko nsenga navuze ngo Imana izibane nako rero nago najya kubeshera imbere y'abantu n'imbere y'Imana umugabo yaramukubise kubera iki ubushinzi ni umugore udacishwa bugufi ni umugore utanyurwa ni umugore nyine ni wa mugore ugira amagambo menshi atari meza ni umugore utubaha umugabo we so rero kuba yaza kuriya ngo ari kugira abandi inama nawe atayigiriye numvishe ngomba kuguhamagara ibi bintu tukabivana mu rujijo tukabishyira ahantu hagaragara tukavuga ukuri nk'uko kuri yego apana kubeshya abantu ngo umuntu aragira inama abandi nawe ugatayigiriye yego ubwo se yamaye ubwo muse muri bwo muri karitsiye yanyu ubwo nose muzamo sanze nose muravugana Solange ntago tuvugana cyane ntago mvugana cyane kuko mfite urugo ndubatse nawe ufite urugo rwarubatse ariko nk'umuvandimwe wanjye nago nari kubona ibyo bintu ngo mbyihererane yego naravuze nti reka nze tujye inama turebe ukuntu twakomeza n'uriya mugore yasenye kuriya buriya yamusenye yamusenye cyane kuko sinibaza ko kuba umuntu yarafashe umwanya akabyara umwana abandi bari kubata muri wese akagirirwa amahirwe noneho nubwo abandi bavuga ngo babyaye nabi ngo kuko babyaye abakobwa ariko ndagira ngo mbatangarize ngo n'umuntu wese waba uri kutubona ari kutwumva umukobwa ni umugisha ni nk'uko wabyara n'umuhungu nyine cyane so rero kuba yarabyaye umukobwa akagira amahirwe akamwishyurira amashuri agakura akaba umwana mwiza yarangiza bakamujyana gutyo nta n'inkwano umuntu atanaje no kwirega ni ikibazo gikomeye yego yes niho rero nakuye kuza kuguhamagara nkavuga nereka nze ahubwo nibwo nimero wazibonye musaza wanjye nyine yanyeretse ku mbuga nkoranyambaga ariho muri kubivugira namwana nshaka nimero y'uyu muntu yego ama nimero yawe rero niko kuguhamagara yego hanyuma rero bakunze ari TV yenda mwakurikiranye neza uyu mama yaramumagaye ambwira ko ngashaka ko duhura ngo nkamuhuza na mukuru we Solange ariko ikintu cyatumye hari ikintu abanje kwibaza se niba ari mukuru wawe kubera iki nyine mutahise muvugana mutavugana atari ngombwa ko wenda umuntu runaka bahuje so buriya ubana n'umuntu umunsi yego ndamuzi cyane ni umuntu udashobotse ntago nari kumuhamagara ngo mubaze kuri ibi yari kunuka kanyandagaza yari kunuka kanyandagaza ariko navuze nti byanze bikunze uyu muntu uba uri kumwe nabo namuhamagara hanyuma nkamugisha inama nkamubaza nimba byashoboka ko twahura tukabivuganaho yego hanyuma se wavuze ngo we n'umugabo we ngo bahora barwana bagira gute ariko dukurikije ukuntu yenda yagiraga inama abandi wumvaga nyine kuvuga ibintu bifite umujyo umfite ukuntu ugenda ariko nanjye ejo bundi hari ubwo nyine yaganiriye nabo ariko nabo menya ari babaga bamushotoye simbizi kugira ngo yenda avuge kuriya bati yenda ubwo ngubwo ubwo kumbi nawe mu rugo ntabwo bimeze neza warugeretse si umbwiye ati na baramukubise umugabo we yarabivuze ko yigeze kumukubita ariko yavuze ko ngatararwa baramurwaje inkoni z'umugabo kubera iki ntiyubaha
ntiyubaha aho avugira mu mugabo wari kuvuga mbese nyine ni wa muntu udashobotse pe yego ahubwo nibazaga kunagira inama abandi nkibaza si iyi nama ari kugira undi muntu w'umubyeyi mugenzi we kuki watayigira ngo yubake nawe urwe rukomere Bambona nje ruri mu manege karunyeganyega rumeze gutya. Mu byukuri si ukuvuga ko natwe tuzubatse tudahura n'ibibazo. Ariko tubifashwamo no gusenga tukegera Imana tukegera abantu bakuru bakatugira inama biruta kwishira hanze ku karubanda. Ngahumva yaje hano yerekana ko umugabo we yamukubise. Mu byukuri nago yari ngoma. Yo yaravuze ngo umugabo yigeze kumukubita ngo kera nago bajye barwana na buse. Okay. Yari gutangura urugero ngo ngumugabo wanje ngo tubanye neza ngo habi ngo nigeze nankubita umva ntago ngiye nakubeshyera hano nushaka umbwire ngo hena nimero z'umuntu baturanye gutye nzu kuyindi aguha makuru ye yose wenda wavuga ngo murumuna we ni bya bibazo by'imiryango umbwire ngiye nkwihere nimero y'umuntu umuturanye we aguhereza inkuru ye yose uyumve ntago ngiye naza hano kukubeshya kaho rero ubwo rero nano No no ariko naruko naje avuga ngo umuntu arumiwe eh ugurupe bibaye icobera mahanga ubu ngumise mise numirwa ubu ndumiwe nyine bese byanyabyo bunumiwe cyane rero hanyuma rero ukimara avuga ko bimbwira ejo yambwiye ati ndamuhamagara kuko natwe yaratwemereye yavuze ko azajya igihe cyose tuzatumukenerera twajya tumuvugisha akaza akatuganiriza hanjye rero naramuhamagaye ariko ubu ngubu kanze muhamagare numva hanageze ko byanze bikunze ubu ngubu nawe ari hafi kuhagera cyangwa se numva niba yahagurutse ubundi turiye kubona ibintu tugiye kubijyana ahubwo ndumva ntibyoroshye pe kanze muhamagare numve ahanageze aze atubwire ikintu uri kumubeshya namwitirira ngo muravukana anasanga nyihakanye so ntiwamenye by'iki gihe hanyuma twumve ukuntu ibintu byesitaye oke oke konzo artifi kombuze nimero yiwe nimero yiwe irayigira ndayifite cyane aha bwose nayibura ari mukuru wanjye yimbwire twumve 078 aburetse mbyandike ndebe kitizamo ayarata abantu batahita bamutesha umutwe ahita batangira kumuhamagara batahita batangira kumuhamagara bavuga ngo ngungu watugiriye inama gutya iherwa na kaga mte numva na kane 34 karindwi gatandatu karindwi icyenda gatandatu oke kandi nitabona mu alo wi yo reka nze soza ikiganiro ndi gukora ndahita nkuvugisha sawa iherwa na 134 ndumva yifite da ntago nayibu yesu wi nese ahantu musengera habamo abageni nzaze ndiyo ko nabona mu mugeni barahaba ko nagumiwe barahaba cyane uzi ko n'abantu badukurikira abantu bacu bakurikira no yacu bari ku kumbwira ngo naro aro ko yitonda amakuru Nenda muvugana harya ngo uhamagaje Tigo nonese mubyeyi ugeze hehe ko nago utegereje nakakubura ndanibaza ariko twabyibagiwe urabyibagiwe nawe warabatinzeza kujya kumuhamagara atangire vuba vuba ntacyo nambare ariko ni amahoro ni amahoro nyine wa mugore arakuvuniza umuheto ndakubeshya ntago aribo mugiye guhura n'ibindi bintu ushaka ko twivuganira Eh. Mm. Eh, nta kibazo.
sawa hari ntambara zaba zihari kandi kuguma kubaza ngo na mahora arumva hari ntambara zaba zihari nabarega baramuhabuye abantu bamutumaze igihe tuganira nabo bamaze kumuhabura kubera gihe kibazo cyabari abantu akize ndege ziri kujya hewe si bwa mbere ubonye ndege nanjye ego gose naba mbi Kigali ari bari bakunze bari tivi ngaho reka tube dutegereje turehe kaza hanyuma baganire na mere twumve ukuntu ibintu bihagaze.